Je me souviens de ces bons moments passés avec ma famille avant d'être arrêté. Bien sûr, c'était aussi une période difficile, vu que nous avions fui le pays. Mais nous étions ensemble. Et ça, c'était très très important. C'était en 1999, 5 ans après le génocide de Rwanda, où plus de 800 000 personnes ont été tuées en 100 jours. Prosper Mugiraneza était arrêté au Cameroun, où il avait fui, par le tribunal pénal pour le Rwanda. Les accusations allaient de complot en vue de commettre un génocide à incitation directe et publique à commettre un génocide. Après 14 ans d'un procès à rallonge et après une première condamnation, Prosper est finalement acquitté en appel en 2013. Aujourd'hui, c'est un homme libre, mais il reste de fait prisonnier à Arusha au nord de la Tanzanie où se situe le tribunal. Il ne peut pas retourner au Rwanda ou rejoindre sa famille en France. Je me suis beaucoup battu pendant de longues années pour retrouver ma famille. Et c'est un drame pour moi de voir qu'au final, après avoir été acquitté, je ne peux même pas rejoindre ma famille. Je ne peux même pas voir mes enfants. Je ne peux même pas voir ma femme. Prosper est l'un des 11 hommes qui vivent dans cette maison et dans l'incertitude. 8 d'entre eux ont été acquittés, les 3 autres ont déjà purgé leur peine. Casimir Bizimungu a lui aussi été acquitté. La course l'aide à passer le temps, mais si les hommes sont autorisés à sortir de la maison, ils n'ont pas le statut de résident permanent ni de permis de travail. Pour Casimir, retourner au Rwanda n'est pas envisageable. Pour des raisons de sécurité, je ne peux pas revenir au Rwanda aujourd'hui. J'aime mon pays, j'aimerais y retourner, mais ma sécurité serait menacée si je revenais au Rwanda. Leurs demandes d'entrée au Canada ou en Europe ont été refusées jusqu'à présent. Ces hommes sont vus comme une menace pour l'ordre public pour des pays comme la France qui ont rejeté toutes leurs demandes de visa. Dans un système d'État, lorsque vous êtes jugé et considéré comme non coupable, vous réintégrez la société. La société vous donne des droits et des privilèges. Le système de la justice criminelle internationale, qui est censé être meilleur, n'arrive pas en réalité à prendre en compte ces victimes et continue à violer leurs droits, puisque ces personnes ne peuvent pas vivre librement. Elles ne peuvent pas vivre avec leur famille, ne peuvent pas travailler, elles ne peuvent rien faire. Certains acquittés ont pu malgré tout se réinsérer, aidés par le tribunal. Celui-ci n'a plus beaucoup de temps pour trouver une hypothétique solution pour ceux qui restent. Il achèvera l'essentiel de ses travaux à la fin de l'année 2014, 20 ans après sa création. Tukaba turi kumwe n'umutumirwa ari we Eric Yamani. Eric Yamani wasuhuza abakunzi ba Radio Ubumwe, ugasuhuza n'abanyarwanda bose muri rusange. Ndagushimiye muvandimwe François Mutemungu, kubw'akanya nk'aka, umunsi nk'uyu, igihe nk'iki, kubwo wabashe kuntumira kugira ngo ngire umusanzu natanga ku bana b'abanyarwanda, ku babyeyi, ku nshuti aho bari hose. Mboneyeho akanya keza ko gusuhuza abatekinisiye bari ku banga bw'ibyuma kuri Radio Ubumwe, kandi nsuhuza n'abanyarwanda aho bari hose mu mpande z'isi,
mbifuriza umwaka mushya muhire w'amata n'ubuki murakoze murakoze Eric Amani nk'uko bisanzwe rero isiganiro mukaba mwagiteguriye kandi mugiye kugizwaho nanjye François Mutwemungo mfatanyije na ekipe tekinike ku buhanga bw'ibyuma kugira ngo dushobore kubagezaho iki kiganiro banyarwanda banyarwandakazi uyu munsi tukaba twinjiye muri studio za radio ubumwe tuje kugira ngo tuze gusesengura ku ngingo zigera kuri ebyiri aho turi buze kureba gukubita amaso muri Niger aho abanyarwanda bari baherutse koherezwayo mu masezerano igihugu cya aho igihugu cya Niger cyari cyajyanye mu masezerano n'umuryango wa UN mu rwego rwo kwimura abanyarwanda bari bari Arusha barangije ibihano cyangwa se na bamwe muri bo bagizwe abere batigeze bahamwa n'icyaha bari bamaze igihe kirekire cyane Arusha barabuze ibihugu bibakira bakaba bari ba UN umuryango w'abibumbye bari basinyanye amasezerano na Niger kugira ngo rero bazajya gutura ariko tukaba twaratunguwe no kubona nta n'icyumwe bari bahamara byaragenze gutya bati ntabwo mugomba kuba ntuhaye iminsi irindwi tukaba twaje no gutangazwa n'uko na Jerome Bicamumpaka wari wasigaye Arusha ngo kubera impamvu z'uburwayi nawe yaba yahawe iminsi 15 ngo kuba yashatse igihugu yajyamo ibi bintu akaba ari ibintu twashatse kugira ngo dusesengwe kuko tubona ko harimo uruntu harimo ibintu byinshi inyuma kubera yuko bitumvikana ukuntu umuryango w'abibumbye waba wari wagiranye amasezerano na Niger ariko tukaba tubona ko byanze bikunze harimo za lobbying kakaboko ka Kigali muri rwa rwego rwo gutesha umutwe no kusisibiranya abo bita ko ari abanzi babo niko tuzabyita twabonye ko abantu bose batavuga rumwe na Kigali bafata nk'abanzi ariko mu by'ukuri bakaba ari muri za gahunda nkeka ko zaba zirimo gushyirwa mu bikorwa aho twabonye kabarebe asaba urubyiruko rw'abanyarwanda uri hose ku isi ngo kujya bahungeta cyangwa bagateza ibibazo cyangwa bakirukanisha cyangwa bagakora ibishoboka byose kugira ngo abo bita yowe yanabivuze neza yavuze abo bahutu niko yanabivuze ntihagari abahutu gusa burya nabo bita ko babarwanya bose kuko n'abatutsi barangije kuvumbura ububi bwa FPR nabo babagendaho mu by'ukuri mu buryo bwihariye tukaba tubona yuko ari umugambi muremure cyane wa FPR Inkotanyi wo gukurikirana bamwe mu bwoko bw'abahutu kugira ngo batazigera bagira icyo bigezaho kuko kabarebe we yagiye ko aravuga ngo nubwo mutagira icyo mubatwara ngo ariko ngo mubahungete cyangwa uriya Bizimana cyangwa n'ubita uriho muri ibuka Jean Damascene bara bose bavuze ngo mugende hanze aho aba bahutu bahungiye bo n'abana babo ngo barimo bariga barimo baraca za PhD na masters mu kure ku buryo batazigira babona akazi naho babonye akazi muzajye mubirukanisha naho babonye umwanya mwiza mujye mugenda mukora ibishoboka byose mu buryo butandukanye mubahungete ku buryo bazajya bata umutwe n'abafite akazi kakabananira mwashobora no kugira ngo mubirukanishe bakabirukanisha nkaba mbona ko ari muri ya gahunda ndende cyane koko bariya abagabo bamaze iminsi bigisha ariko none ukaba ubona ko ari ibintu batangamo amafaranga menshi cyane ariko iki kikaba ari ikibazo dukeka ko giteje urubwa giteje n'isoni kubona umuryango w'abibumbye wagirana amasezerano na Niger ariko mu kandi kanya ministre mu nshingano ze muri Niger akavuga ngo abahaye iminsi irindwi bari bahavuye tukaba twibaza ese nta kaboko ka Kigali karimo kugira ngo bariya abantu bongere batangire bundi bushya bahungabane harimo no kuba batekereza ko bajyanywe i Kigali cyane cyane ko mubona ko timing yabo baba babikoze mu gihe cy'iminsi mikuru amahanga yose abarangaye abantu barangaye ibyihebe bya Kigali byabageze i Kigali kandi koko ni ibintu byigaragaza babirwaniye kuva kera ariko ikiba kigamijwe
nino guhungabanya imiryango yabo iri hanze kugira ngo batazigira batekana bakagira icyo bigezaho. Ibyo byo ni ibintu bizwi ntabwo twabica ku ruhande. Ingingo ya kabiri tubuze kugaruka ku mutekano mu karere tugaruka kuri ya ntambara ya UPDF aho irimo guhangana na ADF ako tukaba twaramenye yuko ngo mubo barimo gufata harimo abanyarwanda ariko amakuru agumye tugiraho nuko kakaboko ka Kigali byanze bikunze karimo kubera yuko hari amakuru menshi batugiraho yerekana ko harimo abana ari gupfira mu bibiri bice ariko mu by'ukuri Kigali bo bakabigira ibanga tukaba twarakomeje no kubona ko mu majyepfo naho hari intambara irimo kuhabera cyane cyane ko twabonye za societe civile zivuga ko hari abasirikare b'Abarundi baba barimo binjira muri Sud Kivu byumvikana ko bagiye kurwana Red Tabara ya Kagame iyo mirwano yaho muri Sud naho tukaba twarakomeje kubona abantu batubwira ko ibintu bitameze neza. Eric, iki kibazo cy'abanyarwanda umunani bari muri Nigeri mu gihe bari bumvikanye na UN kugira ngo ariho bazajya gutura bakaba bahawe iminsi irindwi, wowe urabitekerezaho iki ko tubona ko ariko akaboko ka Kigali na za lobbying zishoboka zose baba bakoze cyane cyane ko hari umubano tumaze iminsi tubona wa Kagame na Macron mu gihe baba bagenda bavuga bati turabakorera ibi turajya kurwana muri Cabo Delgado ariko natwe mudukorera ibi ngibi bari abantu tubahungiyete be kugira amahoro. Eric, ibi bintu wabivugaho iki? Abakoze cyane kubwo kuma kano kanya. Kuri njyewe uko mbibona cyangwa ku ruhande nkanjye nka Amani, ni uko mbona ko abanyarwanda cyane cyane wende ka dukoresha ijambo ryo mu bwoko bw'Abahutu, kuko nduzi ko bano babashijwe kugirwa bere abandi bakarangiza igihano cyabo bakabasha gushakirwa igihugu bakagombye kujyamo bakabaho batekanye. Wa mwanzi w'amahoro tujya duhora tuvuga ari we leta ya FPR ari we Kagame, ntahwema guhungeta abanyarwanda, nahwema gutesha abanyarwanda aho bari hose umutwe, kuko mu byamufashije kuba ku butegetsi kugeza kanya nkaka nabyo birimo, akaba ariyo turufu yagomeje kurisha akabakirisha, akaba ariyo mpamvu mvuga ko bigayitse kandi bisebeje kuba nk'umuntu wumva ko ari umukuru w'igihugu cyangwa se yumva ko afite ububasha mu maboko ye kumva ko ataha abandi umutekano. Ariyo mpamvu igihe cyose yo ngize amahirwe nkagira ikiganiro na gakuri ba radio ubumwe ngombwa guhora nibutsa abanyarwanda ko mu gihe leta igitugu cyangwa leta FPR izaba ikiri ku butegetsi aribo bitwa ko perezida ari umusirikare buri kimwe cyose, nta gihe na kimwe igihugu kizagira amahoro, nta gihe umunyarwanda azatunganga atekane. Kubera iki? Kuko nteye ibirimo kuba hariya ni message nini cyane kuri bari abanyarwanda bari bagiye muri Niger. Impamvu ko ari message nini ku banyarwanda nuko batagombwa kwirengagiza ko mu gihe bari abavandimwe babuzwa barimo kubuzwa amahoro. Ndavuga ko ndakoresha yo kubaza amahoro kuko umuntu aguhaye iminsi irindwi kumuvira mu rugo rwe yakwakiriye ko ataraguteguje ko nyuma y'igihe runaka azakwirukana, burya ubutunguwe na abaguhaye gutekereza kure kandi ugatekereza ibyo utabonera igisubizo. Kubw'iyo mpamvu iba za famiye cyangwa bari abantu umunani badahawe umutekano bari bemerewe mu buryo busesuye ubwo bakarengaho bakabaha iminsi irindwi, ni ukuvuga ko atari bo bahungabanye bonyine n'imiryango bakomokaho n'ababakomokaho nabo bakomokaho bose bahise babashyira
twavuga ko bari bahise binjira muri ya kategori y'aba bantu barimo guhungerwa ni ra system yo mu Rwanda ra system y'ibyihebe kandi si famiye zabo zonyine z'abari abantu natwe nk'abanyarwanda dushyira mu kuri cyangwa dushyira mu gaciro twumva ko umuntu ari umuntu akagombwa guhabwa uburenganzira bwe bwo kwishyira kizana uburenganzira bwe bwo kubaho yakwifuje kuba hose nta umuhagata nta n'umukoma mu nkokora niyo mpamvu nanjye mvuga ko nkatwe nk'abanyarwanda kumva ko tudashyigikiye ikisa nk'ikibi cyose FPL ikora tudashyigikiye ubugome bwayo tugombwa kumva ko hari aho bidukoze tugombwa kumva ko natwe tugize ikibazo kubera iki bajya bavuga ngo nubona umuturanyi wawe akomwe mu nkokora cyangwa se bamwogoshesheje ibuye umutwe wawe utarisha utangira ushyire mu tuzi byibuze niba atangira gukubitamo igihe wowe watangiye gukogosha byibuze bakogoshe uwawe woroshye umusatsi woroshye ibyo bishatse kuvuga ngo ibibaye ibirimo kuba cyangwa bigiye kuba nubwo turimo gusenga Imana ngo ntibikabeho cyangwa habeho byabi ni ngo umwanza gucira kubo Imana igucira kanzu kuko ntekereza ko Niger kuri bonekeza ko tutakabaye igihugu cyabo cya Osio ya mbere yo kwabahitamo kubonekeza nda ko bagihawe kubwenda batagize babona ikindi bo bishimiye kuba bajyamo reka yuko mbifata kuko Imana dusenga itajya mutajina sinzira nizera ko nubwo nda duhangayitse ako duhangayitse wenda nimvuga ko dufite byinshi duhishiwe ariko bitavuga ngo twakwirara tukareka gutekereza imbere amazi atararenga inkombe iba turimo kubivugaho kano kamwanya no kuvuga ngo plan A cyangwa plan A yarangije gupfa cyangwa yarangije kumera nabi none nk'abanyarwanda nk'abana b'abanyarwanda dukunda ubumwe bwacu dukunda ko kumva ko akarengane karangira plan B cyangwa plan B ni iyihe na plan A even tubitekereza na kwishobora guferinga plan C ni iyihe plan C dufite ni ibi byose tukicara dukatanya kubitekereza kike kuko iminsi irindwi ni mike noneho nk'abanyarwanda nk'inshuti z'abanyarwanda tutangire twumve ngo bari abavandimwe ni igiki kwakora n'ubuhe buvugizi twakora abafite kuvuga bafite aho bagera bafite aho bakomanga bakumvwa babikore kuko baravuga ngo abishyize hamwe nta kibananira FPL ntekereza ko atavuga ngo ni ukwishyira hamwe FPL ni uko ahubwo navuga ko iturusha ikintu gikomeye icyo kintu cyitwa igihugu ikatuba iturushije n'amafaranga si ukubanda k'amafaranga yafite kurusha abari hanze kuvuga ngo bishyize hamwe FPL yabasha amafaranga abari hanze natwe turahara ko nta bumwe twari twagira rwo kuvuga ngo dufite urwego rwo kuvuga ngo turashoboye buri kimwe cyose oya FPL ni nayo mpamvu igihe cyose yumva ko kuduhungeta yo kuri yo biyorohera kuko bazi ko gushyira hamwe nk'impunzi cyangwa se nk'abanyarwanda turi hanze bamaze kubona ko bisa nk'ibyananiranye aibyo igihe cyose mvuga kandi ndwanirira kumva ko umunyarwanda uri hanze nk'impunzi yakagombye kumva ko icyacyo cyose wakagombye gusenyera umugozi umwe kugira ngo FPL ariko Eric ukiraho hanze amushaka ngo have ibi bintu ntabwo ubona ko ari muri bwa buryo kuvuga ngo bajuju by'abantu babatesha umutwe batazagira bagira icyo bagiraho babahoze mu izo manza
kore bishoboka byose bo bana babajyanye Kigali byana bashimisha cyane rwose kuko bishyamo amafaranga menshi nkuko bashyizemo bashimuta Paul Sesabagina ibitwongiye no kwibona bashaka bambura passport umwana wa Patrick Karegeya ibyo byose nako bakora ishoboka byose rwose bagashaka uyishoboka byose ariko kugira ngo bateshe umutwe abantu bose donc no buryo bwo kugira ngo abantu babatoma ubwonko bumve ko ibintu byarangiye n'ibiki byose kandi bya bintu babiri n'amafaranga menshi y'abanyarwanda Eric ya nibyo ngiye ngirageza kubwira abanyarwanda kuko ntekereza ko babizi kubwo kubyumvisha ntekereza ko bibagora ari nyandwara abanyarwanda hafi ya bose nava dufite cyangwa bafite kuko kureba ikintu bakakireba mu ndererwamo yo kuvuga ngo kizahita cyangwa se ngo hari abashinzwe kubijyamo hari abashinzwe kubikemuraho ya mu gihe uri umunyarwanda ukaba wicaye utegereza ko undi munyarwanda azagukemurira ikibazo we wicaye aho tekereza ko wishyire muri sansi cyangwa mu rwego ko uri ikigwari iyo uri umunyarwanda ukawumva ko mugenzi wawe agatsiko cyangwa biriya byihebe birimo kumugira amajanja ukaba nta kintu wakoraho nabwishyire muri sansi ko ufatanye ubugambanyi n'ibyihebe yumvuze ibyihebe si ibintu n'ibyihebe by'agatsiko byo muri FPR impamvu nkoresheje iryo jambo ni uko ibikorwa bamaze gukora bimaze kwigaragaza mu ruhando mpuzamahanga ni uko wenda bagifite igihugu batahita bamarika muri nuza muri sisitemu cyangwa muri kalendari y'ubwihebe kuko burya iyo ufite igihugu ntekereza ko ufite buri kimwe cyose niyo mpamvu bamwe baprofita gukora ibibi bitwikiye umwanya bariho umwanya barimo n'ibyo bashinzwe ariko bakibagirwa ko nta muntu uhora ku butegetsi ubuziraherezo kuko ntekereza ko bavuga ngo ukora neza azabihemberwa muri iyi si n'ukora nabi agombwa kubihemberwa hano muri iyi si niyo mpamvu igihe cyose duhamagarira abanyarwanda kumva ko umunyarwanda agombwa kuba ijisho rya mugenzi we kumva ko umunyarwanda kumva akababaro k'undi munyarwanda mugenzi mu gihe usanze tutari twayigeramo nta munsi n'umwe sisitemu ya FPR irangujwe na Kagame na Jenerali Kabarebe nta munsi n'umwe bazahwema guhungeta cyangwa kuduhungeta nk'abanyarwanda kuko sinekeza ko hari uwo baziza icyo yakoze ahubwo batuziza icyo turi cyo bakatuziza ibyo dufite bakadusiziza n'ibyo dutekereza kubw'iyo mpamvu buri wese nta kuvuga ngo waba umutu waba umututsi waba umutwa uri ahantu hatekanye mu gihe udakora ibibi FPR yakoresheje gukora wenda nkagaruka kuri bano bavandimwe umunani barimo kwirukanwa cyangwa bahe iminsi irindwi iminsi irindwi ni mikeya cyane pe kuba abantu bagira icyo bakora ako nk'abanyarwanda dushyize hamwe hari byinshi twakora kandi ibirimo kuba tumenye ko harimo akagamba gashobora kuba kaba akagambane k'igihugu gikomeye cyangwa se ibihugu bikomeye ariko bitavuga ngo kuba harimo igihugu gikomeye ngo twacike intege nta twagombye gucika intege ngo twagagombye gukaza umurego tukanerekana imbaraga ko turi tayari ku rugamba kubera ibyo mbivuze nuko kwiringira umwana w'umuntu ko ari wa gukorera buri kimwe cyose tekereza ko ibyo turimo gupanga byose
guhangana n'umwanzi wacu ari nawo mwanzi w'abanyarwanda FPL n'abamatsibugu bamwe bakorana na leta y'u Rwanda tushyira amasengesho imbere kandi nako tureba ko tugomba gufasha abavandimwe kandi mpamagara none se Eric ukiraho hano byari ikintu byanteye kwibaza ko mu Rwanda birwa baririmba ubumwe n'ubwiyunge imyaka yose yashize amahanga yanashyizemo amafaranga menshi za biliyoni nyinshi cyane tukaba tubona barashyizeho na minisiteri y'ubumwe n'ubwiyunge bahaye Bizimana none nimba bakurikirana bariya abantu barangije ibihano cyangwa se n'ababaye abere aho urukiko mpuzamahanga rwasanze nta byaha bakoze rukabagira abere abo bantu ukabona ko leta ya Kigali kirimo kubagendaho aka kanya wambwira ute ko abanyarwanda bari mu gihugu baba mu by'ukuri ko barabonye ubutabera kandi turabizi ko abantu bose bafashwe mu gihururu hari benshi cyane bazira imitungo yabo hari abazira ko ngo biganye mu masegonderi abandi barahunga bagarutse babigirizaho nkana twarabibonye muri cya gihe cy'ifungwa rya Misago nuri ya Bizimungu ubwo yavuga ngo ntazongera kuba musenyeri ngo atakiri perezida ibyo twarabibonye koko harimo akarengane kenshi kagiye kaba ariko nakwibaza ngo ubwo bumwe n'ubwiyunge Kigali iri guririmba abarangije ibihano bakurikiranwa bigeze hariya none baba bari mu gihugu bimeze gute nibyo byandi twabonye ko ibyo byose harimo ikibazo gikomeye kandi kizasubiza inyuma niyo ndirimbo birwa batera ngo bumwe n'ubwiyunge ntabwo ishoboka nkuko umutagatifu Kizito Mihigo yabivuze ati Mihigo yabivuze Kizito Mihigo yavuze ati ndi umunyarwanda ibanzirizwe na ndi umuntu nimba hari abantu bajyanwa arusha bamwe muri bo bagirwa bere leta ya Kigali birayibabaza abandi barangiza ibihano ibyo nabyo biba ikibazo tiri baracyabakeneye ngo batware Kigali icyo bakoresha urakizi hari mu gatsiko byo turabizi ibyo bakorera n'ibiki byose ariko ukabona ko babishyiramo amafaranga menshi n'imbaraga nyinshi kurusha imbaraga bashyiramo guteza imbere umunyarwanda ariko iki ni ikibazo gikomeye cyane tugiye kuriya ndirimbo baririmba y'umwe n'ubwiyunge ni mu mpapuro mu magambo ariko ubundi FPL ifite umushinga muremure cyane wabakabaye n'abadamasene bayana babizimana wo guhungeta abo basimbuye ku butegetsi rike ya hari ijambo ngiye gukoresha cyangwa se ndasaba atangira ugifata nabi cyangwa yumve nabi mvuze ngo umwe n'ubwiyunge mu Rwanda na kuri njye ku giti cyanjye nkanjye nka mani ntabwo nabuha hejuru ya 20% iba buriho ubumwe n'ubwiyunge ntekereza ko buzagerwaho mu gihe leta ya FPL itakiriho itakiri ku butegetsi niyo mpamvu itumye mvuga bimwe aho impamvu nkoresheje ano magambo kuvuga ngo buzagerwa ari uko FPL itakiriho nuko ntekereza ko abarezwe jenoside byanga bikunze tutirengagije dushyize mukuru nk'abanyarwanda harimo n'abagizemo uruhare bari muri FPL batigeze bajya imbere y'ubutabera kuri iyo mpamvu hari gurupe imwe cyangwa igice kimwe sinzi uko nakita kuko FPL cyane cyane ngiye ninda gushyiramo abahutu abatutsi abatwa kubera iki kuko iyo ariko Eric ukiri aho hantu kuri radiyo ubumwe bajye batwumva neza nkunda kubivuga hari igihe ntanga ibitekerezo nkanjye Francois mutuye mungu nkagira n'ibitekerezo ntanga ku murongo wa radiyo ubumwe nje twe turavuga ngo twebwe amoko ntabwo ariyo akora ibyo byaha ahubwo bamwe mu bagize ayo moko nibo banyabyaha bashobora kuba ari abanyabyaha kandi turabizi ko bari mu moko yose turabizi ko interahamwe zishe abatutsi zikabakorera jenoside turabizi ko na FPL nayo yari imbaguye abahutu kuva muri 90 kugeza muri za 2000 kugeza n'uno munsi wa none ariko noneho FPL ntabwo ikirimbagura abahutu gusa
Erega twibuke neza ko n'abatutsi yabarimbaguraga. Ababyeyi bakarasira ntabwo bishwe n'interahamwe. Ababyeyi bakarasira bicwe hari ubugesera bari bararokotse. Bishwe ni groupe yabaye bingira. Abasenyeri bari ikabgayi. Bicwe igakurazo ntabwo bishwe n'interahamwe. Mwe bari abasenyeri bishwe harimo n'abatutsi. Bikwereka ko amoko njyewe ntabwo ariyo navuga ko ari cyo kibazo ahubwo ikibazo n'abantu bitwaza amoko kugira ngo bagereho bagere ku mishinga yabo cyangwa bagere ku migambi yabo genda uyu uvuze ngo abahutu burya ubukosheje n'uyu uvuze ngo abatutsi ubukosheje kuko Kagame niba ari umwicanyi ntabwo abatutsi bamutumye kujya kwicana nimba ari umutu w'umwicanyi ntabwo ubwoko bwawo tuba bwaramutumye ikintu ngira ngo kizumvikane neza iyo bavuze ngo buriya ni Kigali bavuze ngo bimwe bavugaga ngo abahutu bagomba kuzajya bapfukama bagasaba imbabazi abana b'abatutsi uwo ni Kagame wisabye abana b'incuke bari hariya mu Bugesera mu kigo cya secondaire aya ni amakosa akomeye cyane ni nk'uko kakanya tuzavuga ngo Kagame na FPR bari imbaguye abahutu ngo tuvuge ngo abatutsi bari imbaguye abahutu no ni Kagame nabo yakoresheje kubikora nta bwoko bukora genocide nta bwoko bukora ubwicanyi ahubwo n'abantu bitwikira muri bwa bwoko bakabigira umbrella kugira ngo babone ababibafashamo cyangwa babone uburyo babisigiriza ariko mu by'ukuri ubwoko ntabwo ari cyo kibazo dufite ikibazo cy'abicanyi dufite ikibazo cy'abantu b'abagome kandi abo bantu bose tubasanga mu moko yose Eric urakoze cyane kunyunganira nanjye nayo mpamvu natangiye nisegura mbwira abanyarwanda kuko twebwe abanyarwanda ubuyobozi bwose bugiye bushaka kudukoresha bugadukoresha bwitwaje ubwoko buri ku butegetsi ariko atari ko byakagombye kumera kuko niyo mpamvu navuga ngo ubumwe n'ubwiyunge banyarwanda munyumve neza ubumwe n'ubwiyunge nkanjye nk'amani ndabwifuza cyane ariko yondebeye mu ndererwa munini mbona mu Rwanda ntaburiho impamvu ivuga ko ntaburiho impamvu ya mbere niyi nuko mu bakoze ibyaha mu bakoje genocide harimo abenshi batigeze bagezwe imbere y'ubutabera bakaba ahubwo bafata ubwoko bumwe bakabusunikaho buri kimwe cyose cyakojwe muri izo genocide impamvu yo kuba ariko Eric aho hantu kiri aho ngaho twongera tubigarukeho tujye tunabigarura urabizi ko uriya mudamu w'umutaliyani wari ufite inshingano zo kuzaburanisha kuri bariya bakoze genocide hakaba kandi we ntabwo ari kuzareba kuri side ya leta yari iriho icyo gihe harimo n'abo muri FPR 44 kandi mwabo 44 na Kagame yari arimo ari nacyo cyanatumye akora guhuti na huta kavanaho Bizimungu kugira ngo Kagame agire iminite atazafatwa mu by'ukuri ubundi ukuntu ruriya rukiko rwari baruteganyije Kagame n'abandi 44 bari bayoboye ingabo nabo bagombaga kujya kuburana kuko nabo hari ibyaha bagirizwa kandi birabizwe mu kabati hariya New York erega abanyarwanda Eric buri gasozi kapfuyeho abatutsi bishwe muri genocide barazwe n'ababishe barabazi ikindi nanone buri gasozi kakambitseho FPR n'abahutu bose bahapfuye muri songamane na ya operasiyo bise ngo nizapunguza mu bintu bitaga kando inagafuni abo bose barazwi nabo kubihamya barahari n'abahoze muri FPR barabihamya benshi cyane abarimo n'ababibonye tumaze iminsi tubona nk'intambara iriho ya Kabarebe na Mukankiko tukabona intambara ya Bizimana na Mukankiko Mukankiko Sylvie nta kindi ababaza Mukankiko Sylvie arakubwira ati njyewe papa bamukubisa bamuboshye akandoyi bamujugunya hariya arinda pfa ahiri ahorota bamwicira nyina bamwicira abavandimwe batandatu nta kindi asaba ako kabona Kabarebe yahagurutse ngo nyamuneka ngo mutabare ukabona Bizimana yahagurutse ngo abayobozi bose cyokora bafunguye bariya bacyuma
bafunguye bariya bakarasira bayidamanye ko Bizimana ministre yasabye ngo abayobozi bose bo mu Rwanda ngo bagomba kujya bumva ibiganiro bya mukankiko urabizi n'ukuri gusa ko harabonye umwana nka Shaka Shaka yandikiye Shaka Gilbert n'umwana utarangije warangije primaire gusa yandikiye Kagame ati ku wakibyumba nta genocide yabaye mukaba mwaraje mugafata papa na mama na papa n'abavandimwe 40 mukabica mwambiye aho mwabahambye byibuza nkajya gushyiraho indabo nta kibi yakoze ahubwo ikibazo kiriho Eric nuko ubajije donc umuntu wese biciwe na FPR afite ikibazo kandi ntagara abahutu gusa biciwe na FPR n'abatutsi barimo ko Karasira ntago yiciwe n'abo bahutu bavuga Karasira yiciwe na FPR ingabo zaye ziyowe na ibingira abantu benshi bagiye kureba bakavuga ko hari ahantu umukada mukuru wari uhari ari uriya Tom Ndahiro nta muntu wewe kuri ya Gasana Rurayi uyu mukuru wa polisi ubamugize guverineri mu ntara y'Iburasirazuba uriya ari mu batekinisiye mu bantu nabo bari mu ntera hamwe hari abantu benshi cyane hari kapiteni Kiyago yari mu ntera hamwe nawe atemagura abantu nyuma y'intambara gakeya bamufatiye hariya kuri Sainte Famille abaturage bati intambwe turayifashe haba haje military police yo kwa Rwahama niyo yamutwaye abaturage batunguwe no kubona umuntu babonaga ari kuri bariyeri ari intera hamwe ari kapiteni Kiyago ubikwereka ko Eric iki ni ikibazo gikomeye cyane Eric ya niyo mpamvu twagagombye gutangira kwereka abanyarwanda kujya barebera ishusho y'umwe n'ubwiyunge kumva ko abanyarwanda batakagombye kuyigishwa hubwo ari ikintu baziyumvamo kikabajyamo bakareka imizindaro ya FPR cyangwa se ibigambo FPR bihuragura kuko ntago ari byo bizabaho umwe n'ubwiyunge kuko FPR yiba yarifuje umwe n'ubwiyunge bw'abanyarwanda ntabwo bafashe imyaka 27 cyangwa 28 umwe n'ubwiyunge bw'abanyarwanda ntibwanarenza n'imyaka 5 kwa abanyarwanda bakwiyunga bakaba ikintu kimwe ku FPR kuba nta umwe n'ubwiyunge bari bageraho n'akanya kuri bo ntekereza ko ari amahirwe abanyarwanda impamvu uvuga ko FPR ko abanyarwanda batemo kwiyunga kuri ari amahirwe nuko ariko Eric ukiri aho ngaho ntabwo FPR ikeneye ko abanyarwanda biyunga kuko umugati wabo wabushize FPR ikeneye ko abantu bahora mu ibyo bintu kugira ngo bashobore kuyoboza abanyarwanda bufuri na buhoro kuko iri atera bwo bamubona kamaze nkubaza ikibazo kimwe Eric urayibona ninde muntu wishe Rwigara ninde mu bantu bafashije FPR ninde muntu warushije Rwigara ninde muntu wise Rwabukamba bafashije FPR ninde warushije Rwabukamba ese harya ninde muntu ufunze wo bita nkubiri kuriya Munyakibungo kandi ababizi bavuga ko ibisasu byavuye muri Senide byahanuye iriya ndege ya Byarimana byagiye muri pickup y'umuhondo double cabine ya Nkubiri abanyarwanda turabizi Nkubiri arabizi n'abandi bose barabizi ariko ukabona ko iyo tubirebye FPR buriya yaranarangiye by the way ahubwo se Eric ntitwashimira Bizimana Bizimana yasabye ngo abayobozi bose bo mu Rwanda kugeza kuri mudugudu bo bose bagomba kureba ibiganiro bya mukankiko ahubwo Bizimana buriya umugati we ntashobora kuwubika atabizi azi ngo arimo arasenya Sylvie mukankiko yamukuriye promosiyo yavuze ati rwose abayobozi bose bo mu Rwanda mwakurikiye buhumye FPR ahubwo mujye kumva ibiganiro bya mukankiko ntabwo mwayobora mutumva ibiganiro byiwe biriya bintu buriya nibyo bakubwira ngo hari igihe ukora ibintu uzi ko urimo kurangiza umuntu ariko mu by'ukuri ariko kwa kundi bavuga ngo ukuri kwa mari ukuri kandi umunyakinyoma byanze kunze yivamo Bizimana yivuyemo kubera ko mukankiko amukorogashura ahantu kandi amubwiza ukuri abakubitira atabona ngo babazwe na ngo abereka ngo pinye ministre Bizimana yerekanye nawe ngo mukankiko ngo twereka pinye ngo katwereka n'igipfunsi ngo azabita inkotanyi ariko bikwereka yuko niba akaba yahagurutse akajya kurwanya mukankiko Bizimana ministre w'ubumwe n'ubwiyunge akajya kurwanya mukankiko ubumwe n'ubwiyunge buzaba gute ko mukankiko arimo kubaza urupfu rwa se na nyina n'abavandimwe biwe
hari mu ruhinja rw'imyaka ibiri bakamusubiza bamutuka bagira gute hari ubumwe n'ubwiyongereza ashoboka gute ese twongere tuvuge ubwo umwe n'ubwiyongereza ashoboka gute barise mutagatifu Kizito wabuharaniye abere ku buryo bugomba gukorwa bo bagashaka ngo bwa bamporiki ngo uzajye upfukama aho yumva ibyo Kagame yamusabye ko abana aho tubagomba kuzapfukamira abana b'abatutsi ubuzima bwabo bwose iherezo ibi ni ibintu bikomeye cyane kandi abaturage bo turabizi ko ntacyo bapfa ku misozi abo FPL yimye amazi ntabwo bayahaye abatutsi no bose ntayo bafite muri Kigali amazi aza kabiri mu cyumweru nabwo amasaha nkangahe ntabwo bahitamo ngo uyu munsi arajya kumututsi gusa wo muri FPL nawe ngo umuhutu ntagara yabona reka ibikorwa by'amajyambere bitakugezeho ni mwese niba Kagame amafaranga yajyanye muri Paris Saint-Germain akajyana muri Arsenal akajyana mu ndege za Rwanda Air akajyana muri bya bigendajuru byahombye amamiliyari n'amamiliyari azishyurwa n'abanyarwanda niyo mpamvu uzasanga ari ibitaro birimo gufungwa kubera ko nta baganga kubera ko nta miti irimo iyo bagiye kwivuza ntabwo babika imiti ngo iyi ni iy'abatutsi cyangwa ni iy'abahutu nta y'ibihari ntazagira ubareshya abaturage ku misozi basafaringa kimwe bafite ibibazo bimwe y'amazi yabuze bayabura kimwe iyo ubukene bwateye bubageraho kimwe uretse abo mu gatsiko aka kanya mu Mutara umubabaro bafite ni kimwe n'uwo mu Ruhengeri bafite cyangwa icyangugu ntazagira ukubeshya iyo uteje ubukene mu gihugu bugera kuri bose uretse bari mu gatsiko bagumya kurya imitsi ya rubanda bagenda bakaza nabo bakorana nabo akagame we kibazo kiwe ashaka bamufasha kugira ngo arangize ubuzima bwe kubera ko arabizi ko naho abanyarwanda bazamubabarira abakongomani ntago bazamubabarira ibyo byarabizi neza cyane kuturusha ariko kibabaje cyane no kuvuga ngo abari abajenerali barangije bambaye ibikomo ngo batarenga mu ngo zabo ari abajenerali naho ze mbabwira nti mwa bajenerali mwe mwagize icyo mukora mugashyira ibintu ku murongo ko twajya kuri table ronde tukabiganiraho tugasasa inzobe abanyarwanda bakagira ibyo bumvikanaho ako Kagame yaravuze ngo ngo nihagera kugenda ibyo yubatse azasiga bisenye icyo ni ikibazo gikomeye aribeshya cyane ashobora kutamenya n'uko byagenze ni ikibazo gikomeye Idi Amin yarazi ko ari igihangange ariko bamukubise nk'umwana muto Saddam Hussein yarazi ko ari igihangange bamukubise nk'umwana muto Kadafi nayo bamukubise nk'igihangange yazwi ari igihangange bamukubita nk'umwana muto kandi abafaransa nibo bamurangije wa mugani na Kagame utangiye guhunga abanyamerika akaba arimo yiyegereza abafaransa abafaransa nibo barangiza abanyagitugu kandi ibi mwibishuka ko abafaransa barimo guha faveri Kagame muzabikurikirane hari igihe muzasanga mu by'ukuri ayo bazanamurangiza kuko Kagame wigize imyaka 27 ko abafaransa ari abajenosideri bikaba birangiye aka kanya Kagame ari urimo kujya kurwanirira inyungu z'abafaransa ajyana abana b'abanyarwanda gupfira abafaransa mu gihe yigize imyaka 27 ko ari abajenosideri ibi nabyo bitera kwibaza eregerike buriya umunsi w'inkendo iyo bageze ngo ibiti byose biranyerera Kagame na FPL nabo ibiti birimo biranyerera kandi turabizi nuko bihagararaho nyine nk'abantu b'ibyihebe byo birumvikana ntacyo batazakora kuko n'umwe ntacyo batakoze erega bara ni ibyihebe umuntu watinyutse guhandura indege abizi ko iyo bita indege za gisivili kuzihandura kuriya ni acte terroriste akaba abikora za Kampala akabikora ye hose tumwe tubibona muri za DF hariya kubayimo bayimushinja turaza kubigarukaho mu gice cya kabiri none rike ubumwe n'ubwiyunge nkeka ko twabihagarikira hano kubera yuko bwo ntibushoboka kubera ko bagatumye bugerwaho abo bose barabica bari abakarasira niba ari abayidamange niba ari abacyuma baba bagaragaza ibibazo biri mu gihugu niba ari aba Patrick Mazimpaka bahoze muri FPL bakaza rwose kuba ibigarasa niba ari bose wabo ni benshi cyane nitwavuga bari bafite ubumuntu kandi bagiye babi kandi ni mu gihe ngiye niyo mpamvu ngiye bisigaye binangura cyane kuvuga kuri Kagame kuko kuva yavuga kuri Mwene Rwigema ngo agiye gukorana na FDLR byanyeretse ikintu kimwe yari azi ko agiye kumwangisha rubanda ariko ikintu atamenye nimba koko byarageze ko Mwene Rwigema yumva ko yakorana na FDLR cyangwa bakabimusaba
bisase kuvuga ko yavumbuye ko ibyo FPL yigirisha ari ibinyoma buri hari ikintu basenya bazi ko basenya abantu nibwo byibi bya Bizimana yavuze ngo ngo ntishobora kuba umuyobozi utumva ibiganiro bya mukankiko uburo mu Rwanda kugira bajya bafungira abantu kumva ibiganiro byacu uburo no abwira abanyarwanda ko batangira kwiyamamariza kuba bamudugudu bagitifu bahuza bikorwa kuko bemerewe kureba ibiganiro byacu urabona ko agatsiko kararangiye nta uzuyoboye igihugu bose bari mu bintu tutazi ibyo ari byo bari mu mandazi bari muri zagara na kizigenza wabo yarabuze Kagame yarabuze mu by'ukuri ibyahugiyemo ntago tubizi niba arimo ategura intambara se niba se afite ibibazo usubiye ko bita tureba twe ntago tureba Kagame abareba Kagame bo bafite ikibazo buriya twe tureba systeme iyoboye igihugu kandi irimo kucyoreka kubera ko tubona aho byerekeza Eric rekino ngingo tuba turekeye hano noneho tujye mu bireba n'umutekano mu karere ukwezi gusa no gushize UPDF itangije ibitero kuri ADF hariya mu bice bya Ituri na Bunia banamanutse baza muri parike ya Virunga aho basenye ibirindiro bitatu ariko amakuru ngumya kubona nuko biriya birindiro byari birimo abo bita ngo nababaye mu 23 bitatu kandi iriya mu 23 mukaba mubizi neza ko ari RDF n'abana ba rubanda boherezayo amakuru kandi mfite agumya kungiraho nuko ikigali hari imiryango iri mu biriyo bya ziriya ntambara zimo kubera hariya cyane cyane ko Kagame noneho we adashobora gutwara bya bifaru cyangwa twariza burende cyangwa ya mashari cyangwa za ndege cyagiye kisangane yashoboye gutwara birumvikana shobora kwinjiza abantu mu buryo konyuri cyamba nko kwasanzwe binjirayo bakinjiza ibikoresho bashobora gutwara ku mitwe yabo n'ibiki byose ariko kumwe bari baragiye nka za kisangane barwana n'abagande ibyo ntago birimo kubakundira bigaragara ko abana barimo gupfa ku bwinshi cyane cyane ko amakuru mfite nari kuvana mu gihugu cya Uganda nuko mu barimo kwitanga harimo bari beri ba ADF abo bita ADF entre guillemets barimo kwitanga harimo n'abanyarwanda n'abarundi meme ariko mu by'ukuri amakuru mbafite wa menshi wenda ntabwo twayavugira hano kuri radio ariko mu by'ukuri nakumenyesha ko harimo akaboko ka Kigali kandi bigaragara ko Museveni yarangije gufata icyemezo cyo kurimbura iriya mitwe akubaka n'imihanda akazagera i Goma tuba twanabonye n'abasirikare b'Abafaransa bagera kuri 700 bagomba kujya i Bunia kandi tubizi ko Abafaransa aribo batoza ingabo za Uganda zirwanira mu misozi nuko Kagame yakoze ishoboka byose agacumeka mushiki wabo muri uriya muryango w'ibihugu bivuga igifaransa kugira ngo ashobore kuba hafi ya Macron noneho akajya amwemerera kumukura bimwe na bimwe kugira ngo arebe ko yadobya ibya Uganda kuko turabizi ko Uganda yahaye totali y'Abafaransa gucukura petrole muri Lake Albert ari nayo yurenze hafi y'ubugi Bunia na Zaituri harimo ni intambara ekonomike turimo kubona Kagame na leta avuga ati nanjye neza umutekano muke muri Kadode Ricardo aho tuzi ko muri byibi bya birimo harimo akaboko kiwe ariko akavuga ngo nanjye ngiye gufasha totali muri Mozambique nkuko Museveni nawe yabahaye iriya totali birukana injini muri Lac Albert abahazi ni muri district ya Hoima aho bita muri za Bunyoro abantu baba batahazi neza abanyarwanda n'abanyarwanda kazi tuba tubaha amakuru dufiteho ibimenyetso kandi ibyo tuzi ariko ikigaragara cyo nuko Museveni ari tayari ese Kagame arambuka arambutsa abana b'abanyarwanda ese arambutsa ibifaru biragenda gute abakongomani bimeze gute nubwo hari amakuru mfite ko nubwo bangiye ba polisi kwinjira ariko hari presence y'abantu badasanzwe muri Goma batangiye kwigaragaza nk'aho ari special force ya Kigali hatangiye kugaragara abakobwa basa n'abicuruza nk'indaya muri Goma benshi cyane kandi beza bigaragara ko ari abakobwa bize bigaragara ko atari n'abasivile rwose hari umuntu kuri Goma muri sosiyete sivile wanyohereje amafoto yafashe mu ijoro ryakeye ku mugoroba w'ejo arimo anyereka ati reba nk'aba bantu ntabwo ari indaya urabona abantu abana b'abakobwa beza cyane basa n'abambaye inifomu bambaye bimwe arongera ajya ahantu hajya no kuri ku muhanda ujya ku kibuga cy'indege anyereka abamotari
Urakoze cyane kuri njye ntibyaba bintunguye kuko turabizi ko agatsiko ka FPR kakora buri kimwe cyose gishoboka kugira ngo icyo kifuza kakigereho. Kuba barangiwe kujya muri Congo turabizi neza ko abakongomani batekereje neza kandi basaga nk'ababigezeho, ariko tubaburira tunababwira ko batagombwa kwirara ko ayo masura mashya FPR ku bana b'abakobwa kubacuruza iby'umuco FPR ntibigenderaho, ni ya guverinoma cyangwa se ka gatsiko ko kumva ko icyo kajyaho cyose. Ariko Eric ntagaruka kubacuruza bakoreshwa binjiramo kuri ya mwiri ya image, ariko bari ku mission turababona ahantu henshi cyane abantu bamenyereye kujya nk'i Kigali ugiye ku mahotela ko makomeye barya bose ubona bigira indaya bigira nk'aho bateze bagize gute baba bari ku mission abenshi n'abakobwa b'abasirikare ubona barya bose ubona binjizwa mu gisirikare situ bari abana b'abakobwa abenshi bahindurwamo za maneko usanga zi mu mahoteli hafi ya yose yo mu Rwanda bigira indaya ariko mu by'ukuri bari mu kazi. Koze cyane icyo mvuga ku masura mashya agaragara mu gihugu cya Congo mu mujyi wa Goma, si ukuvuga ngo ni ibintu biba bitunguranye kuri FPR kuva yarangiye kwinjizamo igipolisi cy'u Rwanda mu gihugu cya Congo. FPR cyakora agatsiko kakoresha strategi yose iyo ariyo yose isabwa kugira ngo bagiremo abatekinisiye mu gihugu cya Congo, deja cyane kubwo bugarijwe urabona ko ingabo z'Ubugande zimereye nabi imitwe yose yafashwaga na FPR. Kubw'iyo mpamvu FPR nta yindi opsiyo yabona kugira ngo ikore backup cyangwa itange inkunga iyo ariyo yose isabwa n'iriya mitwe cyangwa biriya byihebe, nuko igomba kugira abayipresenta mu gihugu cya Congo. Inzira ye yakoresheje yo kuvuga ngo ipresentwe ntiyaciyemo, yaranzwe. Niyo mpamvu yakoresha inzira yo kohereza nk'abana b'abakobwa beza kugira ngo bayobye uburari, ariko icyo bifuza cyo kugeraho ari ukuvuga ngo batange ubufasha muri biriya byihebe. Turabizi neza ko FPR ni ibyihebe nabyo byo mu isura ibyihebe yoboye igihugu
Rwanda nko mu rwego rwemewe z'amahanga kwebwe nk'abanyarwanda impamvu nkanjye nk'amani yonyi declare nk'umutwe cyangwa se ibyihebe nuko nta kintu kimwe yakora ireba ku nyungu z'abanyarwanda ahubwo ireba ku nyungu z'abantu ku giti cyabo abantu bakeya bari muri ako gatsiko atakuvuga ngo bizagira akamaro igihugu cy'u Rwanda cyangwa abana b'abanyarwanda aho bari hose nibyo nkaba mbivuga ko kuko yubona ko nka M23 turayizi ko turabizi neza nk'abanyarwanda tutiwe tubica ku ruhande ko ari abana b'abanyarwanda wenda haravuga ngo ni abanyamurenge nibyo bashobora kuba barimo ariko ugasanga nka 60% ari abana b'abanyarwanda bajya gutakaza ubuzima nta kintu na kimwe kigaragara twavuga ko barimo guharanira kuko nibaharanira ngo bazarwana bafate Kongo ahubwo ni kwa kuvuga ngo barimo gukorana n'ibyihebe uteza umutekano muke mu karere k'ibiyaga bigari kubw'iyo mpamvu nkabambwira abanyarwanda ko igihari iki cyo kumva ko tunaniwe cyangwa turambiwe kuyoborwa n'ibyihebe cyangwa turambiwe kuyoborwa n'igisirikare kuko mu by'ukuri tujye tubwizanya ukuri nta gihe igihugu kiyobowe gisirikare umusirikare ufata umwanzuro akawufatira umuturage w'umusivili icyo gihugu kizigira kigira umutekano byibuze uruzi perezida ari umuntu uri ari sawa mu mutwe ashyira mu gaciro ariko abamwungirije bose kugira hasi ari abasivili aho birumvikana kuko aho yagirwa inama n'abasivili nawe akagerageza kuzumva ariko mu gihe uri perezida wari umusirikare kandi ukaba udashyira mu gaciro udaha abanyarwanda agaciro noneho n'abakungirije bose kumanuka kugera hasi nawe akaba ari abasirikare nta gihe na kimwe umwana w'umunyarwanda cyangwa se umunyarwanda azagaragara ko afite agaciro mu maso y'abasirikare nta na rimwe ibyo tujye tubimenya kuko tuzi icyo abasirikare bashinzwe tuzi n'icyo bakora banyarwanda tujye tiga kwirengagiza umusirikare ashinzwe urugamba rwo kujya guhangana n'umusirikare mugenzi we cyangwa se igihugu cyatewe nko mu bihugu bifite umutekano ushobora no kumara imyaka ibiri cyangwa umwaka utarabona umusirikare na rimwe kubera iki abasirikare akazi kabo baba mu makampu yabo muri za baraka zabo mu gihe igihugu gifite umutekano nta kindi gihugu kirimo kugishotora ngo birwane bitandukanye n'igihugu cy'u Rwanda birirwa baririmba umutekano usanga ko abasirikare bataratu hagati yabo haba wenda haciyemo nka 50 ugashyiraho kwibaza ko icyo gihugu bavuga ko kirimo umutekano abasirikare aba ari abo gukora iki ni mesaje ikomeye kandi na mesaje umunyarwanda agombye kubona akanayiha agaciro kumenya ko igihugu cye nta mutekano kuko abagifite ntibiyizeye impamvu batiyizeye ni uko bakibonye mu rwego rw'ubujura nabo kandi bakaba bizi neza ko batagikwiriye no kuba bakirimo cyangwa se batagikwiriye kuba bakiyobora kubw'iyo mpamvu kugira ngo bubake mu bwoba abanyarwanda cyangwa se abaturage ni ukohereza abasirikare ku mihanda n'imbunda nka kwa kundi kuvuga ngo kuyoborwa ukayoborwa ugashyirwamo ikintu wowe utifuza kuba cyakujyamo cyangwa ugakora icyo utifuza kuba wakora cyangwa ugakora ikintu ku bw'ubwoba uko niko igihugu cy'u Rwanda kibayeho tukaba twahamagaraga abanyarwanda bumva ko bakeneye kwishyura kwizana kwikuramo ko njyewe Eric Amani cyangwa se François Mutuyimungu cyangwa se abandi bose bafite uruhare mu guharanira uburenganzira bwa kimwamuntu cyangwa se mu guharanira kwishyira kwizana cyangwa se gushakisha demokarasi mu gihugu cy'u Rwanda kumva ko ari twe dushinzwe kuvugira buri umwe wese cyangwa se duguye gukora kurusha abandi hoya u Rwanda ni urwacu twese wavuga utavuga
FPR cyakara agatsiko nikagukenera kazakwica nta mpamvu nimwe kashobora gutanga kukika kwishi kuko kicoka shatse kakanyaguho gashatse kuvuga ngo uracecetse bashobora kukuziza ibyutunze ukabizira utigeze uvuga ukabinyagwa kunyaga kuko bakunyaza ureba babona kuzabikurikirana bahitamo kukwica nabwo wavuga bakakuziza ibitekerezo nabwo bakakwica nabwo waceceka wakwitonda kurusha abandi bakakuziza amafamiye yawe ubwo umunyarwanda aho uri hose ugombwe witekerezeho wumve ko u Rwanda rugukeneye u Rwanda rukeneye impinduka kandi aba hari ikintu kimwe nashakaga kukubwira wenda ngaruka inyuma ho gato bamba barira abanyarwanda kuba ngarutse inyuma ho gato ngaruka inyuma ho gato kuba twavugaga abantu bavandimwe umunani famiye zabo cyangwa se abanyarwanda ntekereza ko tugombwa kwiyango Paul Rusesabagina afatwa ntekereza ko u Rwanda rwatekerezaga ko rubonye intsinzi ariko ntekereza ko ubungubu aho ruri rurimo kurira yo kwareka ubwo kwihagararaho rurimo kunanirwa uko uburyo kiri rwasubiza Paul Rusesabagina iwe mu rugo kubera iki burya baravuga ngo umutwe umwe wigira inama yo gusara tekereza koko FPR wa mutwe umwe wigira inama yo gusara kuko ntekereza ko nubwo abanyarwanda bibwira ngo FPR iyoboye igihugu ariko FPR ntiyoboye igihugu FPR bwo hagati yabo harimo nk'akantu kameze nka system umuntu umwe ari uyoboye kubaho ari udesida imyanzuro yafashwe ari unatanga n'umwanzuro wa nyuma ariyo mpamvu ngaho ni wa mutwe umwe wigira inama yo gusara yaba abanyarwanda bose bakagombye kumva ko ikibaye kuri mugenzi wa ariko Eric ariko hano uvuze ngo ari umuntu umwe mu gufata ibyemezo ahubwo nge nakubaza ngo kiriya gihugu gihewe nande ko ubona uri ya muvugizi wa polisi ataka tanga ibite akavutanga mu rwego ngenderwaho Bizimana gatana ati abayobozi mwese mujye kureba ibiganiro bya mukankiko mu byo kuri kiriya gihugu kiyobowe nande ahubwo na wa wundi wajyaga atanga amategeko yose twaramubonaga nibyo twaramubonaga ariko mwino minsi ari busy ntabwo tuzi ibintu arimo Eric ari ku kintu abanyarwanda barimo barakibaza barafinda yavuze atariko perezida wacu ariye ko abaturage barimo kuvuza induru bati cyuma mwaramufunze wumvaga ibibazo byacu noneho nimutuzane perezida wacu yumva ibibazo ariko iki ni ikibazo gikomeye cyane mwatoye perezida uzajya usohoka gusa agiye i Paris ariko hari ikintu twongeye dusubira inyuma ndibuze gusaba muri studio badushakira igihe Kagame yabwiraga aba perezida bo muri West Africa ngo ababwira ngo baba bagiye i Paris ngo kubwira ba Macron ngo papa none byaje kurangira Kagame niwe usigaye ujya i Paris gutanga kontelandi buri munsi biriya bintu buriya Kagame iyo asubije inyuma ibiganiro agenda akora akibuka ubwo yabwiraga aba perezida muri West Africa ngo bagomba kubivamo ngo ibyo kwirirwa bajya i Paris kuvuga ngo papa none akaba none urimo kuvuga ngo papa nibyo bajya bavuga ngo kuvuga ibintu by'uvuga uziga uko utazi ejo uko buzacya bimeze Kagame wavugaga biriya ati bana b'abajenosideri ntimukagiyeyo kujya kuvuga ngo papa rwose ntimukagiyeyo none Kagame akaba ariwe turimo kubona akubita ibipfukamizi parati papa ibi bintu urabona ko ikimbwa yanze ugishyiraho bireba yewe ubwo ntekereza ko n'abanyarwanda bose babyibazaho mu by'ukuri njye burya cyane cyane niwe wenda nkoresheje ijambo Kagame ntekereza ko mba muhaye agaciro ko hejuru cyane kuri njye nkabura esanse nabivugamo ariko muri make ntekereza ko
buya barakubwira ngo ngo nawo ngo ntawo twika ngo inzu ngayisha umwotsi sinzi bari icyo kiwanda ko bakivuga ntago mbizi neza ariko ibintu bivuzwe numwe cyangwa batatu kandi ababivuze bose aho bakazanye president bifuje kubona bagahitamo kujya kubafunga nekeza ko abanyarwanda bakagombye gutangira kwibaza igituma abo bantu bafungwa kuko ntekereza ko iba nifuje kukubona we François kandi ukaba ko kuhari ntekereza ko obusiyo ya mbere urukiko cyangwa ubutabera bwagombye kubona kugira ngo bunyemeze ko nibeshye cyangwa bwerekane mu ruhame rw'abanyarwanda ko ntuzuye cyangwa ndubona ndi umusazi ntekereza ko prove ya mbere bakagombye kukuzana we François nkakubona ibyo nibyo abanyarwanda twumva no kujya twibazaho ibu wa mbere yaravuze ko akeneye kubona Perezida Kagame akavuga ngo ntahari ejo nejo ubundi tukabona baramufunze yewe bakanamwangira no kuburanira mu ruhame ngo asobanure uko abizi neza buya ntekereza ko nubwo twebwe nk'abantu wenda tutanga ibiganiro kuri radiyo umwe twirinda kuvuga amakuru dafitiye gihamya kandi koko akari nayo nzira yacu ari nawo murongo dukoreraho ariko bujya ku rundi ruhande nk'abanyarwanda nkanjye ku giti cyanjye nka amani ni ikintu njya nibaza kuki umwe yaba yiye perezida afungwa undi yabaza perezida agafungwa kuki uwo perezida batamuze n'abanyarwanda ngo bamurebe kari byo bitera urujijo ahubwo Eric ukiri aho ngaho noneho ejo bundi arimo ashaka kwifuriza abantu noheri nziza yagize gutya noneho aza muri style nshyashya azana n'imbwa ziwe eshatu zo mu bwoko bw'indage ariko abantu bakurikirana amateka ndibuka kera nyakunda kureba amafilime ya Hitler narakurikiranye hafi ya yose Hitler mu minsi ye ya nyuma arimo atsindwa urugamba ubwo Rezarie ibyo bihugu byarimo by'umurwanya Abongereza n'Abanyamerika n'ibindi bihugu barafatanyije memo n'Abarusiya barimo bagaruka bamugarukanye bagumbye kuba yagaragaraga Hitler yagaragaraga ari kumwe n'imbwa ze kuko nizo yizeraga zonyine gusa biriya bintu noneho baje kumugaragazamo Kagame ari kumwe n'imbwa ampresize indage usibye ko Kagame na Hitler hari aho bahuriye bose n'abicanyi ntabwo ari byo tutindaho Kagame yishe abagande yarabamaze za Rubera arabizi ibyo yakoze barabizi ibyo bakoze hariya mu Kampala bajya kumwita kanywa musayo mu Kiganda mu Kinyarwanda bivuze ngo umunywi wa maraso ntabwo ari igitangaza kuba Kagame yageze n'u Rwanda gukomeza kugenda yica abantu nk'uko yabitangiriye no ku rugamba benshi yagiye yigizayo ni ibintu bizwi cyane nta banga ririmo kuko ngenda nibuka ubwo uriya Birasa yapfaga bakabeshya ngo n'abarebe ngo n'abacengezi bamwishe ariko turimo kwirimbi dushyingura abantu bo mu muryango ntago bemeraga ko ari umucengezi wamwishe kuko hari n'ibindi bitavuzweho rumwe nk'iby'urupfu rwa Rutayisire wayoboraga Major Rutayisire wayoboraga Radio Rwanda yagize gutya bamwicira igoma ubundi baramuzana ngo yaguye muri Congo hari abantu benshi cyane bagiye bapfa mu buryo tutazi hari nk'uwo bitaga Bagire nawe wagize gutya arapfa yaburaga ingabo mu majyepfo ariko mu by'ukuri nawe urupfu rwiwe abavandimwe umuryango we ntabwo ubyemera buryo yapfuyemo bigaragara ko Kagame yagiye yikiza abantu bose abona bazamwitambika kwica ntabwo ari big deal ni ibintu agenda abona nibona aka kanya tukaba tubona ko noneho dusigaye dufite en general sans general dufite umugeneral udafite abajenerali bagenzi be bigaragara turayibona ya bose Nyamvumba yambaye igikomo uriya Charles Kayunga yambaye igikomo Ibingira yambaye igikomo uriya KK yambaye igikomo umuntu bita Muhire yambaye igikomo mu by'ukuri dufite en general sans general bitaka kuvuga ko mu by'ukuri nk'uko Hitler yabikoze exactement Hitler mu minsi ye ya nyuma
arimo atsindwa urubanza urugamba yagize hari abantu umwe mu bajenerali yashatse kumukorera coup d'etat donc ashaka kumutega atanta ajyana varize arimo ibiturika ariko kubw'amahirwe Hitler arabikira abikize yise abajenerali bagira ku 5,000 yise abasirikare bagira ku 5,000 ariko urabona aka kanya ukabona ko na Kagame n'abo bajenerali babandi twitaga ngo nibaza ikigenza bose yabakubise rwose ho amapingu ikintu bita ibikomo ngo aho iyo barenze perimetre babahaye muri za computer zo muri military police bisakuza ngo bakaza rwose bagatwara hari uwo bansekeje noneho ngo uwo bita KK kandi KK ngo ni umuntu wari ukomeye cyane rwose mu Uganda wari unafite ipetri riri hejuru rya Kagame kuko ngo KK umuntu za muri Samkaka avuga ko muri Uganda ngo ari komanda wa military police umva ntawe yari ahuriye na Kagame hari uwo ngo bemereye ko byibuze ngo ashobora kugera ku kabari honyine ngo yibeshye akaharenga birasona ngo akaba ari umusirikare ushinzwe kumukubita inshyi iyo yaharenze araza agahita amusanga agakubita inshyi kandi ni ibintu biteye ubwoba Erike rwose nk'uko Hitler yabikoze niko Kagame arimo kubikora amara avuga ati atazagira umujenerali n'umwe unsa muri rihumye akamirika harimo n'ubwoba rimwe na rimwe usubira no gusanga amwe barengana nk'umuntu nka Nyamvumba twabonye cya gihe igabiro Kagame amubwira ati we Nyamvumba atafande ati ndiyo afande iyo bigera ku cyumweru kuba bagiye biriya bintu ubundi nta mujenerali wabikora twe twarabibonye njye nababwiye umujenerali inshuti yanjye wo muri Centre Africa uriya wari chef d'état major yabonye ko uriya perezida Touadera Kagame yamucometsemo abasirikare bamurinda harimo n'abakobwa bamwoherejemo barindaga umugore we ari nabo Touadera yakabyaranye yabyaranyemo n'umwe umwe muri babasirikare bamurindaga yarangije kubyara na Touadera ariyo mpamvu na Touadera yarafashwe ngo yanatanze n'ubutaka muri Centre Africa ariko biriya naho barimo gucukura nyine za zahabu n'ibiki byose buriya no gucancu no kwiba ariko uriya mujenerali wa hariya we yarebye ukuntu Touadera ahisemo kwirindwa n'abanyarwanda areba ibirimo gukorwa aravuga ati ibi bintu birimo akagambane we afata umuryango we arasezera ya mapeta yarajugunye aravuga ati njye n'abajenerali gute mu gihugu ntashobora kuvuga nka jenerali ngo mpange urugamba rupangwa n'abanyarwanda arigendera ariko reba mu Rwanda bafunze Rusagara babireba bagakoresha bari barutatine ari baramubabo naho ikintu gitera n'ubwoba hariya bakoresha umufamiliye umuntu muri famiye kugira ngo ari we uza kugushinja ibinyoma bakoresheje ba Kabuye kapiteni Kabuye umugabo wa Rosa Kabuye mu gushinja bariya ba Rusagara nabato mu ryabagamba ni ibibazo bikomeye cyane abantu babunuka guti igihugu kirimo umujenerali sans general bihita bikwereka ko mu by'ukuri ni erega buriya ni icyuka dufite ibyihebe gusa Kagame we n'ikihebe yaravuze ati ngiye abajenerali ndabakubitaho ntago bashobora kunshika nk'uko Kayumba yanshitse ndabakubitaho ibikintu bita ibikomo ubundi njye mba Sylvia aho bari nicari iwanjye mu by'ukuri bari abajenerali bose Kagame aba Sylvia yicariwe kuri computer cyangwa kuri phone kubera software babambitse ntacyo bashobora gukora kandi bararebereye mu gihe bagenzi babo barenganaga kandi ibyo twahoze tubabwira byatangiye barenganya abahutu tutavuga ko hari abari barakoze bagomba guhanwa ariko majority abenshi bazize imitungo abandi bazize icyo bari cyo abantu baraceceka ibyo birarangira yadukira mu batutsi buriya nabo barabicaga nuko bo bacecekaga ngo niko zitambirwa rukumva ngo ntango mitica bajyaga babitubwira iyo nyankubwira buriya riga abanyarwanda buriya hari ikibazo gikomeye Eric wari uzi ko mu Rwanda dushatse abahutu b'umwimerere tugashaka n'abatutsi b'umwimerere wasanga nka 60% by'abanyarwanda ari imvange ntushobora kubyemera ahubwo njye navuga ngo munsi umwe menya tugomba kuzashaka imvange tugakora natwe sinzi uko tuzabyita nitwe ko tugomba kuzatanga uriya mutahari tukazana ubumwe n'ubwiyunge tukazana n'ibisubizo mu banyarwanda kuko abo bose bita ari nabo bahutu b'umwimerere ntabo wabona ari nabo batutsi b'umwimerere ntabo wabona kuko nemeza ko mu Rwanda
muri bari abita ngo nabatutse mu gwego rwo hejuru ntabwo ari byo umwami aho yafataga yaharunguraga umugore turabizi barashyingiranye bwiza bwa mashira yarongoye n'umwami harabamukomoka ari mvangi ari biki byose buzi niyo mpamvu tukurira z'umwe twerekana ko ibibazo byo bwoko twebwe tubyita ngo ni ibintu biri trip ni no sense ahubwo ikibazo ni ibisambo byitwaza ubwoko kugira ngo byibe kandi bibeho byonyine nkuko tugenda tubibona ega buriya ntabwo abanyaburayi bashyizeho za manda kubera ko bazikundaga bashyizeho za manda kugira ngo batazagira agatsiko cyangwa groupe iziharira ibyiza by'igihugu nta kindi babikoreye ariko ukabona ko Eric buriya ni ibintu bikomeye ndabona ikiganiro cyatubanye kirekire buriya nkeka ko igihe cyageze ko tugiye gutangira kujya tuvuga amazina y'imbwa mu mazina yazo buriya nibyo nyambwira abantu ikibazo cy'abanyarwanda ntabwo ari amoko ntabwo ari ubuhutu ntabwo ari ubututsi ntabwo ari ubutwa ikibazo cy'abanyarwanda ni abantu bashaka kwigira ibisambo bagashaka kurya bonyine kandi bagashaka kurya batavunitse bakoresheje abandi icyo niho ikibazo kiri niba ibyiza by'igihugu bihari twakagombye kubisangira twese tukabigabana twese tutarebye amoko tutarebye akarere tutarebye amadini dukomokamo kuko ibyo byose twasanze ari umwanda abanyagitugu bose bitwaza kugira ngo bashobore kuyobora no gusinagaza rubanda Eric numva wafata umunota cyangwa ibiri ukagira ubutumwa usorezaho kugira ngo dusoze kino kiganiro nkeka ko gishobora kuba ari nacyo cya nyuma dukuranye kuno mwaka kubera ko kubera akazi muba mufite ndabizi tuzongera kubona mu cyumweru gitaha kandi azaba ari umwaka wa 2022 Eric ndagushimiye kandi ntekereza ko akanya nk'aka imituma ibiri rikanyikoreshe neza mpamagara abanyarwanda bose ko abataragize icyo bakora mu mwaka muri uyu mwaka tugiye kurangiza bikubita agashyi kuko agatsiko cyangwa biriya byihebe biri ku ndunduro karabura gatoya imbaraga zacu ngo tuzikire hamwe tugahirike ubundi igihugu gisubire mu maboko y'abakwiye kukiyobora bayoboresheje ukuri kandi bumva ko ubutabera buhabwa buri umwe wese ubutabera butareba uruhande rumwe kandi mpamagarira abanyarwanda kumva ko inkoni ikubita mukeba uyirenza urugo kugira ngo bamenye ko ibimo kuba ku bavandimwe barimo guhabwa iminsi irindwi kumva ko ejo n'ejo bundi ari twe bishobora kugeraho kugira ngo tugire icyo twakora nuko ari ubumwe twashyira hamwe kugira ngo tubashe kurwana na bino byihebe naho bitabaye ibyo bazatumarira ku icumu cyangwa se bazatuheza mu mahanga cyangwa se bazaturangiriza muri za gereza zabo zimaze kuzuramo abavandimwe bacu ari nawo mpamvu mpamagara buri munyarwanda wese kumva ko afite uruhare agomba kugira uruhare mu mpinduka zo mu gihugu cy'u Rwanda umwaka tugiye kwinjiramo wa 2022 akaba ari umwaka nakwifuriza buri munyarwanda wese kuzagira uruhare mu mpinduka z'igihugu cy'u Rwanda kandi ari umwaka twakumva ko akarengane k'abanyarwanda ku ngoma y'igitugiriho karangirana n'uwo mwaka ndabasabye kandi nsaba ko abumva ibiganiro byacu kuri radio ubumwe nicyo tubereyeho nk'abanyarwanda niwo musanzu tubona twatanga n'indi yose yose atari ngombwa ngo twe twavugira aha ngaha ari naho tubasaba namwe mu mujye mugerageza kuyitanga buri umwe wese akora iyo bwabaga atange icyo ashoboye gutanga ufite icyagurisha kigurishe yitange kugira ngo tuzabone igihugu kitazira umuze kandi mujye mwibuka no gukora subscribe kuri radio ubumwe yewe no kurayikinga kandi n'ibitekerezo byanyu tuba tubikeneye kugira ngo iba ari byo mwifuza ko twavugaho cyangwa se ibitekerezo mwaduha
ibyo byose ni umusanzu munini mujye muduha tubashimira kandi dushimira abakomeza gukurikirana ibiganiro byacu. Bye bye, Imana ibarinde kandi ibahe umugisha. Murakoze. Murakoze Eric Yamani, twongere tugushimire kandi twongere tukwifurize umwaka mushya, kubera yuko uyu mwaka twakoze ibiganiro kandi byari bikomeye cyane. Nongera ngushimira cyane kubera ko abanyarwanda bagumye batwandikira hano kuri radio umwe rwose batubwira bati yudushimira uwo Eric Yamani rwose atugezaho ubusesenguzi bwiza kandi bugira icyo butwungura, akaba ari ikintu cyo kwishimirwa cyane rwose. Eric, ujye umenya ko abanyarwanda bakwishimiye kandi babagumya kutubaza amakuru yawe. Banyarwanda, banyarwandakazi, nanjye nkaba nasoza mbagezaho ubu butumwa mbabwira nti banyarwanda, banyarwandakazi, igihe n'iki cyo kumenya ko tugomba guharanira uburenganzira bwacu, kubera yuko tubizi yuko atari ukubizahora ari ejo cyangwa ejo bundi ibintu bizahinduka. Hari umuntu njya nkunda gukotinga, umuntu bita Malcolm X, niwe wavuze ngo quelque qui n'a pas le courage de se révolter n'a pas le droit de revendiquer son droit. Niba udashobora kugira ubugabo bwo guharanira guhaguruka ukarwanira uburenganzira bwawe, ntuzigeze ugira ubaza ukwishyura ukizana kwawe. Ugomba guhaguruka ukabirwanirira, byaba ngombwa ukabipfira ariko ukabigeraho. Ni ukuvuga ngo niba ushaka kuzasigira igihugu cyawe abo wabyaye n'abo bazabyara, ugomba kugitegura, ugomba gutegura ejo hazaza habo uzasiga. Ntugomba kwireba. Ni ukuvuga ngo ugomba kubiharanira byaba ngombwa ukanabipfira kugira ngo uzasige ejo hazaza heza habo wabyaye n'abo bazabyara. Ibyo kandi usanzwe tubizi. Hari abandi bigira abantu bireba, abantu bindeba, turabazi cyane, bumva ko ntacyo babwiye rwose. Ari aho ngaho afite utu businesses mu Rwanda, nta kibazo dufite cyangwa ari hanze, nta kibazo bimutwaye, ntibimuriho. Ariko twongere tubibutse ko hari wa mudage nawe njya nkunda kumukotinga cyane, wavuze ati igihe cy'intambara ya kabiri isi, ubwo haza abantu bahiga abo abasindikalist, ati njye ntabwo nigeze rwose ngira icyo mvuga kubera ko ntibyandebaga. Ati ubwo bahigaga abantu bo muri union, ati ntabwo nigeze rwose ngira icyo nkora kuko ntabwo byandebaga. Ati ubwo bahigaga abajuifu bakanabica, ntabwo nigeze ngira icyo mvuga kubera ko ntari umujuifu. Barazaga bagatwara abajuifu bakabajyana mu izo nkambe bajyaga kubiciramo, ariko kubera ko ntari umujuifu njye nari umudage ntabwo byandebaga. Ariko ajya kurangiza avuga ati ubwo noneho njye baje kundeba nta n'umwe wari usigaye wo kumvugira. Banyarwanda, banyarwandakazi, birageze ko byo kwigira abantu b'indeba tubivaho, tukamenya ko inkoni ikubise mukeba uyirenze urugo. Uyu munsi ni njye ariko ejo azaba wowe, uyu munsi ni uriya ariko ejo ashobora kuba njyewe. Ariko ikiruta ikindi ni uko twakwamagana ikibi hakiri kare, cyane cyane ko tubona ko amazi yarenze inkombe, kubera ko umwanzi turwanya mu by'ukuri ushaka kugira ngo azayobore igihugu, azayobore abanyarwanda, abucure bufuni na buhoro, babe abacakara mu gihugu cyabo imyaka n'imyaniko, we nta kindi yifuza kandi we ntabwo asinzira uretse kutubibamo ubwoba ngo duceceke. Ariko tukamubwira ngo njyewe hari umuntu nkunda gukotinga, nyakwigendera Pierre Nkurunziza yaravuze ngo gupfa ntabwo ari ikibazo. Nongere mbwire FPR na Kagame ngo njye Faransa mutuye mungu, gupfa ntabwo ari ikibazo kuko narasobanukiwe. Ikibazo ni ugupfa uri imbwa, izina ryawe ntirizigire rimenyekana naho cyangwa ngo ryandikwe cyangwa bakwibukire ku cyiza wakoze, ko warwanyije ikibi bazakwibuka nk'ikigwari. Coward. Nta kindi FPR na Kagame babashoboje, nta kindi gishoboye gutuma Kagame ashobora gufata abajenerali batandatu akabafungira iwabo mu nzu akabakubitaho ibikomo ku buryo barinzwe bakubitwa n'utwana tw'utujepe
twavutse nyuma y'intambara n'ukubera ko babaye bakabadi babaye abajenerali babakabadi ababiri bamubwoba kugeza nubwo abarangirije hariya hose bafunze nta gihugu kirimo abajenerali babikoreye bashobora gukorwa biriya nta na kimwe nta gihugu kirimo abakoroneli babikoreye bashobora gukora biriya nta gihugu kirimo abajenerali de brigade bashobora gukorerwa biriya barabikoreye ntabwo bishoboka ariko Kagame yarabanje ahindura igisirikare igisirikare kiwe jeshi yangu askari wangu silaha zangu gari zangu pesa zangu banke zangu ibintu byose yabigize ibyiwe ariko tukamubwira ngo uri nk'umwana muto Kagame nzamwita nk'umwana muto ni urwanira ibintu byose abyitibye nawe ntaziko ibyo byose yirundaho ikibabaje nuko ari amadeni ajya kuhisha mu mahanga umunsi azaba atakiri ejo cyangwa ejo bundi bizaribwa n'abazungu ariko ba banyarwanda bigira abandi bindeba bagomba kuzabyishyura kongera tubabwire ngo naho ntacyo muvuga ntacyo mukura murebera turabamenyesha ngo ingaruka z'ubuyobozi bubi bwa Kagame na gatsiko ka FPR bizabagiraho ingaruka kubera ko nimwe ni wowe ni njyewe nuriya tuzishyura ziriya miliyari zose barimo gufata kandi biribwa n'abantu bake cyane batageza ku bihumbi icumi batageza ku bihumbi ijana byo mu gatsiko bigiye kwizaho imitungo bakajya kwigurira ayo madege bakajya kugurira abana babo amazu ya za miliyari icumi muri Amerika abandi bakaza za Canada bagatangira kubakita amazu amanywa nijoro akatubabwira ngo iyo mitungo bayikurikirane izishyurwa iyo batwara ibyo kwa ba Rwigara abatwara ibyo kwa ba Rujugiro n'iby'abandi bose iyo batwara biriya bintu byo muri Baninyahe nzababwira ngo abantu bo muri Baninyahe Kangondo ya mbere n'iya kabiri mubike impapuro zanyu hafi uwashaka gutwara ikibanza cyanyu turabizi ko ari fast ready akoresheje umuntu bita Denis Karera ariko mu by'ukuri turabizi ni fast ready ushaka kugira ngo extending Green Hills hari ahantu hahubaka universite ya Green Hills ariko tubabwire ngo ibyo byose ni akamanyu k'umutsima kandi nyuma y'ibi byose hazaza urubanza abo mu gatsiko abo bose bakora ibi byose bazabibazwa ntabwo tubahisha ahubwo mbabazwa abavandimwe babo tuba turi kumwe hano za Canada nongere nsuze abantu ba Edmonton abavandimwe burya reka ntacyo dupfa nubwo nzi ko mudatinya ukuri abantu ba Edmonton nzi ko mudatinya ukuri wenda ababifata kubera impamvu zinizi ariko ndabizi ko abantu bose atari abagome ndabizi ko Edmonton ni abantu beza ariko suko batabona ko hari ikibazo mwese murabibona mba mbareba kuko ntimwambwira ko nta n'umwe ufite umuvandimwe urimo kurenganywa kakanya ari abo ba generali Rusagara bafite bene wabo ari ba Tom bafite bene wabo ari abo bose bambaye iminyururu bafite bene wabo ariyo nkubwira ngo bashatse mwakumva ukuri nkababwira ngo aho kwica gitera muzice ikibimutera njye Francois ntabwo napfuye guhaguruka ngo ndwanye agatsiko ari cyabinteye kandi mbabwire ngo nimutarwanye ikibi ejo cyangwa ejo bundi bizabageraho ushobora kuba utavuga none ariko ejo byagera ku muvandimwe utinyamuneka mu ntabarize ariko tukababwira ngo icyuti kindi muve mu gikonoshwa cy'ubwoba kandi mube abanyakuri mwe kuba abanyabinyoma mumenye ko ikiba ari kibi pe importe uwagikoze pe importe uwakivuze banyarwanda twongere tubabwire ntangazwa no kubona nk'umuntu uba muri Canada mu gihugu kirimo freedom aho abantu ufite sekirite ihagije ukora umutungo akaba ari uwawe ariko ukabona mu gatsiko mwene nyoka atwaye iby'abandi ukumva ko nta kibazo ngo mwafashe igihugu icyo ni ikibazo gikomeye kandi imyumvire mibi nongeye nkebure ahantu bajya babimbwira Edmonton ngo abahungu bifatiye igihugu ngo wowe ujya gucuruza ngo ntabwo byari gukunda ukabona ni umuntu wize wifiteho lisanse cyangwa memu na PhD ukibaza uwo muntu afashe igihugu ageze mu gihugu ni imyumvire mibi ariko tukababwira ngo twebwe icyo tubarusha ni uko n'abo bose turabavugira kubera yuko twanga kurenganywa no kurenganya ibyo bintu tukababwira ngo banyarwanda nyarwandakazi twongere rwose tubagire inama
kandi mwikebure mumenye ko ibi byose birimo bikorwa murimo mubirebera mu bakingira bibara mugira mute nyuma y'ibi byose azaburubanza kubera ko ntagahura gahanze kandi ntangoma itagwa ntangoma idashira ibyo byo bazaba beshi ibindi rwose kandi kigaragara cyo nuko Kagame na FPL bari mu marembera ikibazo kigihe naho ubundi uko bizagenda mushobora kuzatungurwa kubera yuko induru n'imiborogo byabari abapfakazi kandi bo mu moko yose noneho induru n'imiborogo byaziriya mfubije ntago bizatuma Kagame na gatsiko bagira amahoro turabizi ko one day kandi ntabwo ari kera bera byose bazabibazwa kandi ntabwo nyako bajya ngo basinzire kubera yuko birimo imivumo dushobora kumbwira ese Kizito ari hehe wishe Kizito nzava nta mahoro azagira ese Karasira ari hehe arafunze idamange arafunze rizi umuntu bita Setisenda Shonga kwapangiye plani zose kugira ngo mugire umushinga ufatika ari hehe Patrick Karegeya se wari hehe abo nabandi benshi hari benshi cyane bagiye bagenda tubireba tukabereka ko twebwe ntabwo turazwi ishyanga no gushyira imbere ibinyoma bya FPL turirazwi ishyanga no kubisenya no kubereka ko ibi byose byubakwa byubatswe na FPL ni ibinyoma bimwe bavuga ngo bifata essentiel bikagirayo ariko ukuri gufata escalier kugatinda ariko iyo kuhatungutse ikinyoma kikubita hasi ariko tuvuga ngo banyarwanda kazi nemugumye guterwa ubwoba nuko gutontoma kw'intare tubabwira ngo intare buriya yahigaga yahijanja aho kuvuga ngo bazica umuntu twongeye tubabwire ngo aho gupfa ndimbwa igihe cyose nabi intare umunsi umwe ngapfa twongeye tubabwire ngo nta utazapfa na Kagame wirwa wica abantu n'abazapfa ariko ikibazo natekereza aho azasiga umugore n'abana kubera ko aka kanya ni akamanyo k'umutsima arumva kamuryoheye ariko tubabwire ngo mu gatsiko baracyafite umwanya abanyarwanda bashobora kubababarira dushobora kwicara hamwe tugasasa inzobe tugakemura ibitanya abanyarwanda tukubaka ejo hazaza h'igihugu tuzaraga abo twabyaye kuko twebwe twaranduye kandi koko ntitutabibona ariko niba bakomeje kwitwara kuriya bakumva ko bazakomeza kwica rubanda ubwo mukurikire umukino ibizakurikiraho muzagenda mubibona Kagame muzi wayoboye bari abanyarwanda mu myaka 10 ishize ntagara kiri Kagame wa undi aka kanya ntiyabisubiramo kandi tubabwire ngo mucyana yandi kandi nyuma y'imvura haza umucyo abanyarwanda nyarwandakazi rero muhaguruke murwanire uburenganzira bwanyu kandi nta ubugabo burihabwa nta muntu uzakugira umugabo ni wowe wenyine ugomba kwigira umugabo kandi mubereke ko ibyo gukangisha abantu ngo bazakwica bazagufunga umubwire ngo hapfu wavutse kuko nawe icyambazo nuko nazapfa we ntapfe ariko kuba nzi ko nawe azapfa nakubwira ngo ngiye nzapfa mparanira ukuri ariko wowe uzapfa wenda urenganya rubanda kandi nyuma y'ibyo byose hazaba urubanza n'izina ryawe hari uburyo rizavugwa banyarwanda banyarwandakazi babandangirije hano mbabwira ngo mugire umwaka mwiza mukomeze rwose nta byo kwishima birimo kubera ko abanyarwanda arababaye abumva ko rwose bagomba kwishimira imyaka mishya numva ko bagombye gutekereza ko abanyarwanda bafunze bajyaga bahira za Uganda bose badashobora kwambuka abajyaga za Burundi ari ibibazo mu karere hose ari ibibazo ahubwo twagumye gutekereza akaba ari igihe cyo gutekereza ko u Rwanda rwacu rwugarijwe u Rwanda rwacu rwafaswe n'umunyagitugu ushaka kurufata nk'umuntu bitaga Hitler aho agomba kuzashura abana b'abanyarwanda mu ntambara kandi bose bazashiriramo nk'uko Hitler yabikoze abadage bakaza gushiduka bose bashiriye mu ntambara zitari ngombwa twatubwa ngo ikiruta ikindi abanyarwanda muhaguruke turwanire uburenganzira bwacu twishyire twizane twibohore ingoma y'igitugu kandi tuzabigeraho kubera ko imashini train yarahagurutse ntabwo bizahagarara abanyarwanda umupira uri mu maboko yanyu ni mwebwe kwibohora nta mahanga nta muzungu uzayibakorera ni mwebwe mwenyine mugomba kuzaharanira uburenganzira bwanyu murakoze naho gutaha mwari kumwe nanjye Francois Mutuyemungu
nkomeza kubifuriza umwaka mushya muhire wa 2022 kandi muzawutangirane ingufu zo kugira ubugabo bwo guharanira uburenganzira bwanyu. Urakoze. Igitabo cy'imigani ibice 28 umurongo wa 21 twasanga amagambo y'ubwenge yavuzwe n'umukozi w'Imana Salomo agira ati kurobanura ku butoni si byiza kandi si byiza ko umuntu acumuzwa n'akamanyu k'umutsima. Si byiza gucumuzwa n'akamanyu k'umutsima gusa, irinde utazacumuzwa n'akamanyu k'umutsima gusa, ene data tutacumuzwe n'akamanyu k'umutsima gusa, amaso utazacumuzwa n'akamanyu k'umutsima gusa. Akamanyu k'umutsima kakuryoheye umunsi ejo kakakuniga n'ukuba n'ukuweneza ejo bizahinduka na n'inyuma ibyo byose hazaz'urubanza uzasanga waracumujwe n'akamanyu k'umutsima gusa. Akamanyu k'umutsima ejo kakakuniga n'ukuba n'ukuweneza ejo bizahinduka kandi nyuma ibyo byose hazaz'urubanza uzasanga waracumujwe n'akamanyu k'umutsima gusa. Hiro cyawe nakamanyu k'umutsima gusa, ubugi fitari cyinshi nakamanyu k'umutsima gusa, kizashira utangare nakamanyu k'umutsima gusa, yewe icyo cyubahiro urata nakamanyu k'umutsima gusa. Igiri gitangaza bose bagutinye, numara kuva mu mwuka na uzagutinya, wibuke ko nari mpfuye nzima ikuzimu kwa nyamutezi bose bararesha kandi nyuma ibyo byose hazaz'urubanza uzasanga waracumujwe n'akamanyu k'umutsima gusa. Igiri gitangaza bose bagutinye, numara kuva mu mwuka na uzagutinya, wibuke ko nari mpfuye irutwa n'isazi nzima ikuzimu kwa nyamutezi bose bararesha kandi nyuma ibyo byose hazaz'urubanza uzasanga waracumujwe n'akamanyu k'umutsima gusa. Akamanyu k'umutsima akamanyu k'umutsima kakuryoheye umunsi ejo kakakuniga n'ukuba n'ukuweneza ejo bizahinduka kandi nyuma ibyo byose hazaz'urubanza uzasanga waracumujwe n'akamanyu k'umutsima gusa. Ayo mafaranga yawe nakamanyu k'umutsima gusa, akanyama twayagushiraho nakamanyu k'umutsima gusa, kandi nupfa ntacyo aza kumarira nakamanyu k'umutsima gusa. Komeza uyarundarunde uyarunde cyane, numara kuva mu mwuka ntacyo aza kumarira uzamanuke ikuzimu uyasige hejuru
gusa ubu wanari mwiza nakamanyu kumutima gusa akanyaga twagushiraho nakamanyu kumutima gusa yewe utazumanza sigu mubiri nakamanyu kumutima gusa usigu usigirize usige cyane numara kuva mu mwuka nacyuza ukimaze ababona muri mwiza bazasa Nakamanyu kumutsima gusa.